Ariko Toni, reka Uzi abakobwa baburetse bashize kubera buno bwanwa bwawe. Umuntu agatwara imodoka ameze ngo Bisa kuko ndumva bamere Akenshi nabi. Abatipe bakururwa n'abakobwa, Aha. kuko buriya umukobwa kugira ngo Asukuye azapfe kigena. kubona umuhungu yumve ngo nyine ngo Mubabazi se, mubabazi. Ku buryo ashobora bati uyu mwana se aya matera. Ariko reka mbabaze, ari abakobwa n'abahungu, ni bande bantu bakurura abandi cyane? Abakobwa n'abahungu. Biterwa n'icyo ukunda. Oya, muri rusange, noneho muri rusange ni bande bantu bakuru? Urabona hari ukuntu umutipe ajya Reka nze nkubwire. Oya, buretse gatoya, buretse gato, oya, buretse. Umubare mwinshi, umubare mwinshi, sibyo? Niwo ushobora kuba umubare mwinshi, kuko dufite statistique zerekana ko abakobwa aribo benshi, sibyo? Byanze bikunze abahungu nibo bakurura abakobwa. Ntabwo nabyemera. Undi urabyumva ute? Ni abahungu nibo bakura abakobwa. Nta makuru mufite. Iki? Ni abakobwa. Nk'ubu Akira, nkunda akira. mujyana hano ku muhanda, Iki? abantu batwara imodoka ubona basohora imitwe gutya. Aha, Toni, wabyumvise? Ah, njye ntabwo mbyumva kimwe Kandi nawe. Abakobwa kandi nibo abenshi bakurura abahungu. Bakunda uw'inyuma tu. Ni hari inyuma nyine. Bareba Papa amaplaque. ufite inyuma y'igikombe. Bamanike nka tuba dufite ibibazo, bareba plaque. Umuntu agatwara imodoka ameze ngo Ibyo bintu Ariko man, Ariko rero ntabwo ari twebwe, ntabwo ari twebwe. Atwara abakobwa bakunda gutya. Oya. Banyine bakunda ababouncer. Oya, ashobora no kuba mbonana ko nanjye ndi kumwe na Cecile, agahita umukobwa agahita avuga ati: "Ey, man, iriya nigga barayintwaye, barayintwaye." None kuko ari benshi, bakaba benshi nyine bakurura none. Hakuze impamvu twe dukunda kuba mu mutego n'abakobwa. Iki se? Oya mama, ntabwo nemeranya nawe. Toni, reka nkubwire, abakobwa nibo badukura. Reka mbisobanure neza. Icya mbere, uhuye n'umukobwa yambaye ijipo igera ahangaha, urumva? Uhuye ni bouncer, sibyo? Nawe yambaye agasengeri. Sawa, ntacyo, sawa, ntacyo. Okay, sawa. Ni njyewe bouncer. Sawa. Iramutse. Uhuye n'umukobwa yambaye wa mwenda ukatiye ahangaha. Uhuye Umukondo uragaragara. Uhuye n'umujama ufite impfundiko ze, noneho wakoze. Oya, va mu mfundiko wowe, wava mu mfundiko, ntabwo byavamo. Icya gatatu, uhuye n'umukobwa, urumva hari ukuntu bambara hano ntibafunge ibipesi cyangwa bakagira gute. Man, uhuye n'umujama ufite Amabere yose ikiroso. akaba ari hanze. Uhuye n'umujama ufite ufite ubwanwa ikiroso. kabisa, ikiroso. Bose bose barakururana Ariko tu. abajama- Akora majorité. Iki? Abakobwa nibo bakurura abahungu cyane. Aya, gute se? None se Ndabeshya. uwo mukobwa wambaye mini, ufite amaguru mabi, ufite utuguru duto n'imfundiko, Udafite ingingo n'imwe imurenge. Ninde se wamureba? Ninde wamureba, man? Oya, wenda uwo nguwo ashobora kuba utamureba, uriko uranamureba. None se ubundi ubwirwa n'iki ko ubwo bugura bufite? Nyine wavuze ngo hari umukobwa ngo yambaye akamini. Ngo yambaye akamini. Akambaye nyine. Urumva? Aya, oya, man. Njye navuze ko la majorité abakobwa nibo bakurura cyane abahungu, bitewe n'uburyo wenda yaba yambayemo, urumva? Man, iki kiganiro Si ntabwo ngombwa N'imyitwarire iki kiganiro imbere turi yiwe. butange. Erega ashobora kuba yambaye Si ikiganiro n'ipantaro, ashobora kuba yambaye n'ipantaro agakurura abahungu, None se bitewe n'ukuntu ateye just. N'umujama Afite nawe ashobora plaque ya Buriya se bien kabisa, afite plaque ya Ariko bien. rero Oya, akenshi na si byose. kenshi, reka nshyigikire wowe. Nshyigikira kabisa, kuko ndumva bamere Akenshi nabi. Abatipe bakururwa n'abakobwa, kuko Aha. buriya umukobwa kugira ngo Asukuye azapfe kigena. kubona umuhungu yumve ngo nyine ngo aramushamadukiye ni gake cyane. Ariko abahungu apfa kukubona gusa wambaye, akabona ibice by'umubiri bimwe Bimwe runaka. tudasanzwe tubona Man, ntabwo uzi. Umuntu Abo ahita yumva. bagatazi. Ntuzi abajama, sibyo, b'abahanzi b'abaki aririmba, urugero ugasanga itsinda Buriya ry'abakobwa bakunda ko bafite akora abasitari. None se nyine, Oya. none se nyine, None. none se Reka nyine, nkubwire. nawe Ntabwo yamukuru, kuvuga, nawe ntabwo yamukuru. Ntabwo ari byo ndi Nawe kuvuga. yamukuru. Bariya turabizi, n'ubundi basanzwe bambara ubusa. Oya, ni Bariya umujama, turabazi. ni Umujama. umujama ari kuririmba akariza abakobwa 1000 Abangaba bose bagapfa. Abasekura tuzi bose. Ntuzi umukobwa ejo bundi uherutse kuririra mu ntoze, baramufata neza, baramujyana. Adashaka Ben cyangwa Meddy. Ndagira Ni ngo The umwe Ben, muri abo ni The ngabo. Ben. None se we ntiyari yamukuruye? Hari n'abandi noneho bari bapfiriye iyo ngiyo. Nyine bapfira muri Oya. bapfira muri Nyagasani. Ariko urumva ibyo byose bibaho, ariko dushyize ku ijanisha, njyewe nicyo kintu nshaka kuvuga, abakobwa nibo baza ku mari uri hejuru Oya, cyane. njye ndavuga Nibo yuko baza kuri nomero ya mbere pe. Oya, njye ndavuga yuko abahungu Toni, aha ndumva ntabwo twahumvikana. Abakobwa nibo rwose, abahungu nibo bakurura abakobwa. Abakobwa si bo baza ku mwanya wa mbere gukurura abahungu. Njye bose barakururana. Si njye ndakwemera. Sibyo, Toni? Ni njyewe Bose. kuvuga wenda aho ngaho nanjye sisire twajyana. Njyewe Ariko reka n'abakobwa. kuvuga ngo Bose kubera iki se? bakururana. Ariko uzi abajama, man. Ariko Toni, Uzi reka abakobwa baburetse. bashize kubera buno bwanwa bwawe. Batatu Ariko nawe ndibutse igihe watubwiye ngo wanyuze ku bakobwa ngo ambulance imaze kuhapakira. Ese bapakiriye iki? Ubwo urumva waragendaga bagasiga barangaye bakikubita muri rigori. Abo ngabo nyine nabo bari muri wa mubare, ariko iyo dushyize ku ijanisha dusanga ariko mwana nanjye ikigero cyanjye mwana kizaza muri 2050. Bari gukora amaplaque. Ibi nabo bari gukora plaque. Man kirose ayidova nkonda. Munabo buriya cyamukuru nkonda do. Yes. Ngaye nguko rero nuko biba byifashe kabisa, ngusaba kugira ngo ukore subscribe ubwo ikiganiro cya kirimo twari twagitangiye. Wowe turakora subscribe yikore, wowe wayikoze rero tanga comment, ibitekerezo byawe aho ngaho birakenewe kabisa, nuko tubigenza ubundi tukikomereza. N4G team nkuko bisanzwe ikiganiro nacyo cya kindi ni The Connect, ubundi tugakomeza tukigendera kabisa. Reka rero tubasezere naho ubutaha, mugire ibihe byiza. Bye bye. Man, njye ntabwo nzi ko twatangiye.